Kwa mbazi. Ese uri gusambana ko biryaho kuki mu byamagana? Ubwo byarakuryoye. Kwa mbizi neza ko bibabera byiza kuki mu byamagana. Byarakuryoye. Baze none se wagira ngo umubiri wanje ukore iki? Ukore cyacu cyane. Gusambana n'ukubera iki? Kugira nyine ngo umubiri wanje ukore neza nyine cyabugenewe. Usanzwe udakora. Ntago wakora udasambanye ntago wakora. Iyo nda wayisama. Nayisama se nyisama mu biki? Naho mfite hasama iyo nda. Nimunaneshe n'umutwe. Gusa zitoza zikarongora manje. Asuko koko warongorwa n'imbwa ukabyemera? Aho kurongorwa n'imbwa nangorwa n'umugabo ndagasukiwa bigenewe rwose akaza umva akabisoza. Ibaze imbwa ariko nawe. Umukobwa ufite inda abanyara manje. Ngo iki? Umukobwa ufite inda abanyara. Neza ari kinini nabwo nicyo kimenye kigaragaza kunyara. Yego komana ngewe ni isoko ingi imana. Bazu nyumve akugira umwana nzabyara umwana agira gahinda nkako mfite izamwihorere bro. Jackim urimo kwishyira umuvumo utazakuvuma. Umuvumo wishyise. Naravumwe bihagije reka nkubwize ukuri. Ikimana kuvuzeho nawo kijya broski. Winege iminsi ikimana kuvuzeho nawo kijya. Akugira umwana zaruha umuruho nkwo narushye. Akanwa kanje kareme. Akugira umwana wanje umwana ni mubyara. Azaruha nk'umuruho narushye agira gahinda nkako mfite mu mutima wanjye nyagasani aribwe imitsi niyo ndibwa buri munsi asamba nko gusamba nzunyumve yicwe rubozo nk'urwo nishwe broski uwo mwana azarorere kuvuka. Yes, reka nangire mbifurize kandi nze mbifurize gukomeza kubwa neza mwebwe hauma muri mudukurikire muri benshi ndetse mbifurize gukomeza kugubwa neza ndetse no kugira inangiro nziza za umwaka twatangiye ndetse umwaka ugomba kuba mwiza kuri twese ndetse ugomba kuba mwiza kuba dukurikiranye ari benshi barimo nuhagaze inyuma kuri kamera zacu ari we umutigisi Socrate ndetse na Dani nshaka kugira ngo imikaze Jackie uturi imbere cyangwa se uri mu kizuru cya kamera ndi mu kizuru wa mugani wa Skype basiga bakiri sha meze neza ndashima imana man ndashima cyane neza ari cyane neza yubaye bakubona ariko hase kuri inzobe kandi ukaba umukobwa mwiza kuki njya wicara neza wose bakubona nicara neza so ndi umva simeze neza ndashima imana urumva ndashima imana n'abantu bakeye kindi ase kuki baba bacyano kubera icyo ubu bakeye nyina yese ubundi mvuge bangahe akoje kandi nirwa numva ngo bakana kanyi ngo barakuremera order limit mu myaka ibiri cyangwa itatu shise wajya wakira order limit koko none order limit waziciye amazi utangiye kujuvuga ngo abantu bakiye cyangwa nyina abo ngabo kandi akanyenyeri ni bo bakiye nyina niwe nshimira naba nase chimye nabandi babanyamunwa babaraho babajajwa gusa siga ufite nakabwa kubwo ni keza bari bakitariyo akose mana akushaka kubukunda utuntu tutunyamazwa sibyo ndadukunda man ego rega rika ngo wabana nimbwa naba aho kubana n'umuntu nabana nimbwa ngiye yakasana Nagimga imbwa rega imbwa se nyamaswa regira gukunda naga ari nk'umuntu mane sinzi story nigeze kumva ngo arabakobwa ngo bajya ngo za Dubai ngo bakarongorwa n'imbwa igeze ubyumva n'imbwa se abazungu si bazitoza zikarongora mane asuko koko warongorwa n'imbwa ukabyemera aho kurongorwa n'imbwa nangorwa n'umugabo ndagasukiwa bigenewe rwose akaza umva akabisoza ibaze imbwa ariko nawe n'ibyo nibi nigeze kuvuga umukobwa watanze ubuhamya ariko yuvuga ngo uburyo ngo yagiye ngo narongorwa n'umuntu wamuhamagaye ngo akamuteza imbwa ze akurumva ubuzima bakobwa bahonyuramo Jack kuno wabugoye wabugoye nyine ezo ubundi umubona umukobwa akira mukagira ngo ntiwabyamuvunye agaduko abakobwa dukira twavunitse mane duhura na byinshi nyine tu aho babagaramitse aho babubuye aho babacuritse
aho bacuritse aho bajugunya aho babagize aho barebesheje hehe ngo hehe zazimbare nanuza ari umujamo nigeze kumva wigeze ngo yigeze aho umugo umukobwa ikiraka urumva tiyo ngaramubwira ngo ngiye kumena ngo amafaranga hasi ngo ngo yuname ngo uko agenda yatoragura niko nawagenda za kumurongora icyo kiraka wakemera acyo nakwemera ngo yuname yambo yuko yavutse ariko ngo atoragura ayo mafaranga mpaka ngo nawajya yamena yarafite ikibazo mu mutwe Jack abantu bakuzi udafite tayingana nk'uko nganuko nabwo sa abantu barabyibushye suko hazanye ninda neza abo bantu banzi nibande ntangana gutya kubera ko muri iminsi cyashize nyine muri iminsi ari kintu wasiga bavuga abakobwa b'ikigali ngo inda ngo ni kintu ngo kitagezweho ngo kuba ngo wazanye ngo ibicece ngo kuba ngo wageze ute wenda bona noneho ibicece byumva umukobwa ufite inda abanyaramane ngo iki umukobwa ufite inda abanyara neza ari kinini nabwo n'icyo kimenyo kigaragaza ko nyara yego komana ngewe ni isokingi y'Imana cyabwo ni waba harimo na zanuza na zateniya na zanuza teniya ni biki ni zanzoka zirinuza ziterwa n'imirire itagize komana nge subuko kubungaragara nk'umuntu w'umirire mibi koko cyangwa se ukabunwa bya bintu za by'ibifuro nibyo ugasanga ndaraze none z'ubundi sibyo ko maze imisi ntazinywa ubundi bwo rufuro nayihe mu kiro girango uzi ko hari umuntu ugeze kumbwira ngo ashaka kuba ngo baraguteye inda ategereze zavuke narire ubwo yarayi ubwo mubayine na warimo ubwo ari mubayine haja kuba hari umusore wagutera inda koko kireka niba yaca mu mazi ahari hasi mukoresha irihe wanga nge njya mbyibazaho mwibaza umukobwa abayeho umwaka w'imyaka ibiri imyaka itatu noneho umukobwa abaye ubuzima nk'ubwo Jack abayemo kwako Jack ni umuryoshye aho ibirori byabereye abahari ntago wamusanga kubiriyo asha nibiriyo njyayo mana no gutabara njyayo aho ubundi wabaye sumane kuki neza ukankubaze kuba ndi crazy mana ntago bivuze ko nta mutima ngira mana abo Jack koko watabara umuntu koko asa ntago ubu ngo tuvuge ko nakiriyo na kimwe tugeze tugonganiramo kuri kuvuga ubusa gusa Jack ibyo bintu ushaka kuba warabikoze mu myaka itanu ishize sure Jack ubu ngize ukuri ubu ushobora kuba wahura n'ikibazo cyangwa se umushuti wawe akagira nk'ikibazo cyangwa se wenda akitaba Imana ukarira narira nyine nta Jack mbona nama rero ugira Jack ubugira emosiyo ku buryo umuntu yakubwira ku buryo umuntu yakubwira nabo ukarira sha narira ndazigira zimwe ziteye ubwo cyangwa sha uzigira uri muri bya bero nakuri kumwe n'umuntu mani wanganyije wo buraya bro erega nge buraya gena njya gusobanukirwa neza nyine z'ubundi wansobanukirwa urinda wo kunsobanukirwa nta n'umwe unsobanukiwe muri ino si nta n'umwe unsobanukiwe ese mu by'ukuri ubundi urakunda ugira urukundo kuburyo ushobora kuba ngo wakunda nkunda nkunda utankunda nkamureka nkunda uwankunze nkagira umuntu wazingiriye ikindi mushaka ni iki ese wigeze ujya mu rukundo by'ubwana nibyo meruka ubu ngubu narwo nta mwanya mfite umwanya wo gushaka amafaranga mani nkiberaho so nkundo sizo nkundo zirangaburira bro ese Jack imyaka urimo kwikemera kuba wanagera n'umuhungu mukundana iyo myaka si iyo myaka n'ubuzima sinago ukeneye kubaka urugo iyo myaka se ni iterambere uri kuvuga imyaka nini bari cya iterambere si iterambere igihugu kizagira iterambere nawe ugira iterambere neza hanyuma ubundi umuntu adateye imbere ubundi igihugu cyaba kigenda kigana he iterambere ryawe niryo ry'igihugu ntoze wakabimenya uribaza uko nitsinda ariko iyo igihugu wo kuburetse gusenzira uribaza uko nitsinda mane ntawe rero ushaka gutuma zabunwa oya itabunwa riguranga he mane reka nkanjya nisubije nge ngusubiriza ibibazo kandi uri kwisubiza uri kwibaza uko nisubiza jewe ndakubajije ngo ese koko uje utekereza kuba wakubaka urugo cyangwa se wagira umuryango cyane abanyamakuru mukunda kumbaza icyo kibazo ngiyewe ntago mbitekereza ntibonye no kubisubiramo komeza umbaza ibindi mukunda kumbaza bino bibazo mane gisa ko umukobwa agira imyaka 33 agatangira kwiheba yuko agiye kuzabura umugabo none ngiye mfite ingahe nzi ko ufite 20 nzi ko ufite uzi ko ufite 20 hanyuma se iyo myaka 20 ngo bigende gute banumva ko wenda waba ufite nk'umusore mutegura kuba mwarushinga sure mugakora ubukwe erega nawe ukambara ya kanzu y'umweru ko wagoswe se
murabo bazayambara nzayambara napfuye nari cyareka bya ko wagiye reka ibyo bintu koko Jackie noneze mbizi gute niba icyo giye kizagera mari nyiriho icyo giye cyo kwambara iyo kanzu y'umweru muri gushaka ese Jackie gucyo ushaka kuba nk'umuntu wihebye ari hebye n'ubu turi mu kitwemera kuba tugomba kuba turabene igihugu noneze ubundi ubundi ndi muki ndumunuza tugomba kubokwa ko dufite umutekano nese ubundi nge namutekano mfite yawe umutekano ndawufite cyane dufite amashuri bizangara n'ibyo twa kuba dufite umuriro waka uzuko Kigali dushobora kuba dukoresha umuriro mwinshi kurusha ibindi bihugu bikoresha nese uragira ngo bigende gute ubundi wowe kuki nyine ushaka kuba nk'umuntu ushobora kwiheba nese uragira ngo ni ntiheba bigende gute nge njya mbona abanagoreza grenade ukaziyaho ntabwo nakwiyahura kubera ikiremwa muntu sho Yo mbwa nawe ushaka kuyitera inda ushaka kuyisambanya twikomereze hari ikintu muri iyi minsi basigaye bavuga ngo umukobwa ngo ushobora kuba ngo waragushije amabere ngo abasambana cyane ibyo bintu byanditse he bazanyereka ahantu byanditse ese koko ni kubikeka kumukobwa amabere yaraguye abasambana cyane ntago ibyo binye bindeba ibyo abakobwa nago bindeba mana ntago ngiye nyamyinjiramo nimbaze ibintu by'abakobwa bro nise uri iki haremye amabere are muko ashaka nyina abaho uko ashaka n'uzogira ngo umuntu ajye kumera kugira utubere nk'utw'umuhanda age man ajye kugira utubere nk'utw'umuntu w'imyaka 10 nise ko amabere ushobora gusanga yagwe sinzi abonje numva bateramo story ngo Gribere ngo ryazimya buje ngo ikingo ryazimya itara bajye batera story ko bashaka manje wimbwirizo story bro ntago nje babarira akumbaza ibintu nje ndi kumva nyine bitari ngombwa gusubiza moto ntago ibyo bindeba man yensubiza ibindi abakobwa bagenze heze gana bavuganira se nje ndi umuvugizi wabo nje yabigeze wacinga ngo nje ku umuvugizi w'abakobwa bro nje ndi umuvugizi w'ubuzima bwanje mvugira ubuzima bwanje nago mvugira ubw'abandi ngo umukobwa ufite amabere yaguye ngo abaryamana n'abagabo benshi ubwo nibyo ubwo nyine ubwo aryamana n'abagabo benshi ubwo umuntu wese ubwo na mama wawe ubwo aryamanye na benshi n'izo mu benshi nizo gutangiye kuvuga ngo ufite amabere none uvuze igitsina gore hanyuma twagiye ubwo twagiye kugwa ko amabere y'umukobwa undi bya ubona bya biterwa n'iki ibyo nago bindeba aya wenda bona yabagishinze ashinze nk'iki ashinzwe nk'umunara cyangwa ni soti ya shayiri aya nayirimo rega nyemfite amaso akora neza shakora nabi pe akora se Jackie uyu munsi hari ukuntu abo kumukobwa ashaka kuba yibwira ko ari mwiza yibwira ko ateye neza mwaye nk'uko nyine nawe wibona Yeni bona ubuzima bwanjye bumeze neza ngabwira Imana ati Imana urakoze. Ibintu byose ntago bindewe. Akumva ko niba baya atarize cyangwa se ngo agere diplome ngo ubwiza bwe nawe ngo ni diplome. Umva ko ubwiza bw'umukobwa ashaka kuba diplome irenze kuyo yaba afite. Diplome y'ubwoko ki? Nkuko umuntu yiga akarangiza primaire akarangiza secondaire akamuheza diplome akagera university akarangiza akamuheza masters cyangwa se wenda bachelor degree. Ibyo bintu byanyu rero byo kuvuga ngo umuntu ngaba mwiza ariko ngo yize ngiye ibyo bintu biranyobera umuntu n'ubundi kaba kiga ubundi ubuzima ikintu cya mbere ishuri rya mbere kari ubuzima tunyuramo buri munsi tubamo buri munsi uzi gusoma no kwandika irindi shuri utegereje n'iki ubundi se kamba cyawe ishobora kuba cyaba byari umusaruro reka mbanze nkubaze turacyari kuvuga kuri za diplome uri kuvuga da ni benshi basoje basaze bari indera hari abakobwa benshi banazi n'akazi keza Ni benshi birirwa biyandarika hano mu muhanda bafite diplome barasoje kwiga akarutswa n'abantu utarigize arigeramo kandi w'umukire w'umuherwe atarize duha n'ingerero rero kugira ngo tubimenye urumva n'ese ubwo ikibazo gihari kano kanya ni iki wenda tuvuge ngo wewe n'igihe unabivuga neza uravuga ati rongewe ntabwo nabashije kwiga amashuri wenda y'ikirenga ubundi se umuntu wabashije kuyiga ninde mbwira akaba umuherwe ngo kuko yize urabazi da urabazi bangahe ni bangahe ntabwo ari ngombwa kugira ngo tujye kubavuga hanyuma se ikindi kintu ushaka n'iki ubu tuvugishije ukuri muhe wasohora amashuri yawe warasohoye ariko ngenda cyakomeza kwiga ndacyari ndimo no kwiga
cyari kwiga nanjye ndakiga nanjye ishuri rya mbere ndi kwiga ni urububuzima bwa ngenda ngenda iryo shuri ryo kwiga no yo gusoma no kwandika naryo nyeneye kuko ngenda bizi gusoma nzi no kwandika ikindi se mukeneye ni iki kuminuza n'ubundi ukajya kwandagara mu muru no muhanda abantu bakagutera utwatsi byitwa ngo araminuje ufite diplome yawe ukarutwa n'umugabo uvuga icyongereza wena tuvuga byo si ikibazo reka manza ngubaze ukarutwa n'umuntu utageze akandagiramo gose wundi byo ni ibiki asa kuburyo je kwakwicera muri convention umva abantu bavuga icyongereza nacyo umva ese icyongereza nacyo numva ese icyongereza nacyo numva ushobora icyongereza tuvuga igifaransa no icyo gifaransa cyangwa cyo kumaze iki ndimi ebyiri zanjye zonyere ziramagije zirantunze ikindi se ushaka niki ubwo nizihe winesha umutwe bro embaze ibintu byinshi ako cyake tujye tuganira nyine tuganira iki ko ndukumva uri kumbaza ibintu ntazi ibintu uri kumbaza ndukumva ntazi ibintu uri kumbaza pe sinkubije ega ikintu kiganega yumenya ko kiba kirebwa n'abantu b'ingeri zitandukanye kandi bibuke ko harimo n'abantu baba gufana abo bafana banje rero ese kubabwira ko ishuri nacyo rimaze cyangwa se kwiga ngo niki ngo kubuze indimi ebyiri abo rya kuba cineye iryo shuri abo rya mariye ryarari bamariye abo ridafite icyo ribamariye nabo barahari abi abagize amahirwe bakabasha kwiga barize abatagize ayo mahirwe nabo barahari kandi bameze neza bakomeye bakize batigeze banakandagira no muri nuza no muri baby class ahubwo nta skongo uri kwizya kurata diplome ari ikigo ryirwa zenguruka mu mazu y'abandi gusa atabasha no gutekereza n'ikintu kizima yakwikora yakwimarira atagiye n'icyamarira nabandi arutwa nanjye wize amashuri angahe nkatuza ubundi nkakomeza nkigari no ry'ubuzima akoje ke umva ufite igitegezo cyo kuzibara kwa nk'umwana bazo kabyara njye bibazo mora mubimbaza nta gitekerezo mfite kuko sindagira muri icyo gihe cyo kuvuga ngo ndibaruka simbizi niba bizanaba ntabyo nzi ndebe uyu munsi yego je umunya ku buzima bw'uyu munsi ari ubw'uyu munsi ende ejo naho ari ubuzima bwawe ntago mbizi niba ejo hazagera ubiza ute ko ejo hazagera ntago mbizi wenda mwega mugira amahirwe mukerekwa da mujye muhagera nababwira iki courage Kisuga maherezo na yahe Jackie. Yamashye. Ibyo bintu kwako nibuze neza ko nta bundi buzima uzagira ngo uba ku rugo witwe mama. Naho ujye ubona umwana uguhamagara ati mama. Aho kugira ngo. Ese ntabwo wifuza ku kajwi k'umwana muto aguhamagara ati mama. Uko ntigeze ngirirwa amahirwe yo kumuhamagara. Ndibaza nani impamvu yo kuvuga ngo nkwe na nkwe. Karusha gusanga gahinda ufite nibibazo ufite cyangwa sa ibyunyuramo byose ari uko nana kano ufite kana kwita ngo namafite ikibazo ahubwo uri n'ikigoryi nibangahe babyara buri munsi kandi bakirwa bana bajugunya imihanda mana babyara buri munsi bakirwa bajugunya imihanda bati imihanda broski yitwa ngo yaramubyaye yamara kumera neza akaza kamwitwesha ese kufite ubusobanuro nyina akaza kamwitwa akavuga ngo uyu mwana ni uwanjye yaramujugunye yamara kumera neza abo nibuno ryaraje abo nibere ryaraje abo nimatuza araje abantu umutipe ameze neza ari ikiganga akavuga ati uyu mwana ni uwanjye kandi yaramujugunye oya ariko tubizi neza ko yaremeye akaryita akabyitwa ngo ni nyina ibyitwa ngo ni se ako ibyo niki nese abo ni wowe abo ko ari bo ni wowe hanyuma se wagira ngo ubigende gute hanyuma se ngiye ntandukaniye he nawe niba ntarigeze ngira amahirwe yo kubona mama na data mu maso yanjye so hari umuhungu nyine bo wagutera ndakora iki kibazo nyenge niba yaba yinera saturutse he haje kuyinera ngo imarire iki bayibatera bareba reka maze ngo baze aje kuyinera ngo imarire iki ehubwo se yayigutera aje kuyinera nyine ngo imarire iki ubwo se wayisama inyishyurira inzu se ingaburire se itume mera neza se iyo nda wayisama itume se ja kamera neza avamo igitangaza itume mera gute iyo nda wayisama nayisama se nyisama mu biki naho mfite hasama iyo nda nimunaneshe n'umutwe naho mfite aho abo abandi bafite nge naho mfite ikindi gisubizo ushaka uvuga ngo ufite umuri mutera ngiye mfite umuri mutera reka tubivuge gutyo ubwo murimo bawurohingamo ariko na musaruro ugitanga utanga umusaruro w'ubuzima bwanjye ku giti cyanjye muri private wiza kunesha umutwe umbaza ubusa umbwira ibintu biterekeranye sicake kora warakaye nese wagira ngo nseke nsekere nese nishima ryari nishima ryari nishima iyo mbona nariye nahaze nishima iyo mbona momo yanjye iriho amafaranga nishima nkabona ari iyo mbona nyine meze neza mpagaze neza nta kintu cy'istress n'abanyitambitse imbere mpamba nishimye ariko iyo mbona
Nyamona gasiya gasiya buroro iza kunyitambika imbere itantunze. Itazi ubuzima bwanjye itazi ngo Jackie ni muntu ki. Ukaza ukanyitambika we makubere. Urinde. Urinde ukushyanuka, urinde ukumindura, urinde kunyitambika. Kuna buzima wigeze uma urinde. Wowe urinde. Uko ntakwitambika ni kubutemere kunyitambika. Umugabo gutereta aragowe. Untereta. Arantereta tugapanga ibyo dupanga bikarangira. Kandi tugapanga neza. Ubwo munsi yabirangiye. Igihe cy'umugabo ni cy'umugabo, igihe cy'ibiganiro ni cy'ibiganiro, igihe buri cyose ni igihe cyacyo. Wigeranye ibintu. Nk'uko ufata agahinda kakajya ku ruhande, ibyishimo bikajya ku ruhande. Bitandukanye. Wigeranye ibintu. Ndikukumva. Sawa. Ese ubwo njye nibaza abo bagabo bo muhura mamuganira muri ubwo buryo nange urimo kunganirizamo. Noneze wowe uri kumbwira. Kuko njye ndabize ko abagabo buriya ni abantu bagira umutima mwiza bifuza kubaganiriza gake. Gakeya. Ukamubwira amagambo. Ukamuganiriza. Amagambo meza y'urukundo. Cyane. Nawe ugira amagambo y'urukundo. Noneze ubundi nyabuzwa n'iki? Njye mbona nange. Ndayagira iyo mbona icyo nshaka. Reka nawe. Yandi kubona icyo ushaka. Yo mfite ikintu ndi kugushakaho nyine ndayagira. Ariko muri na mumaro nta kintu ugushakaho. Shamana umva genda. Uraza umbaze iki? Yahuzo mu bigore. Ambwe na papa cyangwa. Ati mon pepe wabajwe n'iki? Akazi kagenze gute? Umeze neza. Ese wariye se utwo dukeya? Yo mfite icyo gushakaho ngenda bikora. Ese bwo kwafashe breakfast. Nuko nawe ugira icyo ushakaho banza utuze. Nkuko nawe wagira icyo nshakaho ukaza unyitishwa sheri kandi ntari sheri mukanya ukajya ku ruhande ukavuga ati mfite umugore uzabaza baza wumve ndimo ndabwira ndi gutanga urugero bro ndi gutanga urugero ubusengera so ndewe wubatse iki ni etaje wubatse se kuba warashatse umugore cyangwa nasezeranye nyereka iyo meta mama we nayibona ubu hagati y'amaguru yawe hasi nayibona hakonje yaragukora umugore wajya nyuve ko mukunda ari hose shamana afite ibibazo ahubwo umugore wajya nyuve ko mukunda nashobora kumuhemukira igihe manika akaboko mwemeza ukuri ko yuko nazengera muci nyuma dese tuzabana mu byago n'amakuru nabyemeye nashidikanya kandi nzi neza ko tugomba kuzabana wowe urinde wo kutaza uko tuzamanika ikiganza kemero ugahamiriza abantu ahubwo wowe urinde wo kumamya yuko ngiye ngomba kumanika ikiganza none se kandi ariho ugana urinde se wowe urinde who are you urinde ngiye mbabazwa nuko uri mwiza kandi ushobora kuba ukundwa n'abagabo kubera ko nuri urimo kunerekera amaso ngiye mfite umugore umvira muri ntabwo ngiye binda ko ufite umugore mani waretse wambaje ibibazo byumvikana bro kuri kumbaza utubazo ntazi nyine turi gutuma nyine ntekereza ukuntu Yesu ushaka ngo ubaze ibibazo byo mu wa gatandatu kandi utarahageze oya shamani mbaze ibindi bibazo bimeze neza mani birenze bikubiye nyine bya danje bya nyabyo ureka kumbaza utubazo bikubiye ko tubaze uri kumbaza ko tubaze reka ngo ubaze ikibazo cyiza nka Jack wumva ko nibura ngiye kubaza ikibazo ariko gisa nkaho wenda ari nzagihe aho kugifite wenda cyo kuba wenda ari cyo bibitekerezo ku giti cyawe mu myaka nibura nk'itanu iri imbere ngumva waza urimo gukora nk'iki utitaye ku by'uyu munsi ntarakigeraho ntaramenye Imana iguhaye ubuzima bwo kuba ukiriho ikagumwa ko ushobora kuba ugihumeka ikintu ngiyewe navuga nuko nzakomeza ngakora ibintu niyumvamo ibintu byanjye mu buryo bwanjye apana ubwikiremwa muntu bukeneye ese icyo kintu uri kucyumva cyangwa ntacyo uri kumva ndi kucyumva apana kubaho uko wowe ushaka nge nzakomeza mbe uko nshaka sinzi umukobwa ejo numvise ngo ngiye ngo mbonye naho bakina porono ngiye ngo nayikina umukobwa se kwa ari amafaranga nta amafaranga nyine none se ubone amafaranga nicyo amafaranga reka maze kubaza amafaranga nicyo atagukoresha wakina porno kugira ngo n'amafaranga ese iyo utekereza abantu bifata bakica abandi nta kintu bapfa kubera ipinda bro ese uba wumva amafaranga nibe n'ukina porno hanyuma uwambuye ubuzima undi se ntacyaka kurya umuntu ujye mugira mind itekereza bro ski umuntu akujya hejuru koko amashusho bakayashyira ku mbuga nkoranya ni bya danje se uwo ngo naha habahure n'umuntu wambuye undi ubuzima
mani mujye mugira mindi tekereza amafaranga nacyo atagukoresha wace uburaye rimwe kabiri gatatu uburaye rimwe kabiri gatatu ni izina ry'Imana rahizana nyuma ko na banki utayurira cyangwa sukurira banki koko kamere ya banki kirasahariya barakurasa barabo ngo barakurasa birabareba babarase babarase nyina ariko bazizinda yabo ibazi ku myaka ya nk'iyi ufite kubwiza bwaye nkubwo uhagaze eh kugikwagararo cyaye nk'icyo ufite ukamburira ubusa umugabo akakujya hejuru bakagufata amashusho aguhindukiza aguhengura akunamisha kugira ute amashusho bakayaprodinga kuri site runaka bakagweza amafaranga runaka kugira ngo ngukundube ngo ubeho neza kugira ngo mbeho nyine mbeho neza kugira akona ko nakazi akugira njye gusabiriza akugira ngo utega amaboko ngo gati nashonje yo porono nayo kina pe akugira ujye kunsuzugura nteza abantu uvuga yuko wuntunze yo porono nayo kini kanunga ese nibaza neza yuko iki amagambo ari kugusubiza aremereye ngira gutekereza reka ureko kuvuga cyane nibaza neza yuko utakwishimira gusaba umuntu kuko umuntu ni umuntu umuntu uramusaba rimwe kabiri gatatu umuntu ntiyagutunga kabiri ehe gatandukanya gusaba kwa kwasaba umuntu udafite ibice by'umubiri bikora neza niyo mpamvu nikukubwira ngo Yes, ubundi ujya banza unyumve banza unyumve hayo usabye umuntu amusaba kubera iki wawe banza unyumve akujye ujye gusaba rubanda iyo porono y'ikina ikugaburira ariko utasabye ubugaba kurongore ejo bizagaragaza pe arongore ejo umwana we nari bona byo bizagenda bite umwana wawe azabibona kuko ni igihe cyabyo nyine nawe akora ibyo cyakoryo umwana wabona bari kukurongora koko nibyadanje koko jacke nibyadanje ko abarongora babareba mu maso gutya mu buri mu gitandukanye ko nuko umwana arongowe n'umukozi cyangwa arongowe n'ikindi kintu arangiza ngo nkwenwe rega ibyo mukora mwihishe nibyo byinshi kurenza ibyo dukora abantu barebesha amaso yabo woza kwigira umwere ukaza wumve woza kwigira umwere ukaza kwigira marayika imbere ya kamera imbere y'abaturage abana babateragura amadaburi munsi wowe na wayi gutera banza wumve bajya ku ishuri bakavuye babateye amada wa gutera ndape banza wumve muri kanyu ucunye mu mugabo wawe ucinye mu mugore wawe uraho ngaho uri kuburanisha umuntu banza unyumve dating umuntu uzagutera ndazaze kundeba banza unyumve urumva mukari kujya gucira umuntu rubanza na ubwa utariho nshuti yanjye hakojeka kuko kira twize tuvuga ngo ngiye ngo nziga ngo nzaba umudepite ngo ngiye ngo nzaba umuganga ngo ngiye ngo nzaba umwarimu wowe ubwo mu myaka iri imbere wowe numva nacyo uzaba cyo mu rugero runaka wowe ngo ubunahagarariye wowe ube na mudugudu ni iki ugomba kuba cyo munsi ureka kuba iki ugomba iki utagomba kuba cyo wowe executive wa kagari he abana ubene muntu n'umujyanama wa hewe ndakuvuga nikuvuga ngo reka mvuge mu buryo muri buno buryo abana umuntu wese nyine w'umwana ukiri umwana afite ibyo byiyumviro avuga ati nzaba ko nabonyeze kuganira neza uzikubagiriza n'abantu bakuru banzu nyo shuti yanjye umwana akavuga ngo nzaba ikinza aba ari umwana nyine ari kino mihanda iyi mihanda iragukoroga irimo abasambanye iyi mihanda abasambanye sona abasambanye boski wana gufite igikoresho reka nje mfite umugore hanyuma nago murongora umugore wanje navuze ngo abyumve neza ariko ugiye icyo mvuga niki abenshi muhura na basambanye gusa ashe muhira agira umugore shaje juru rya riduka aho nje naguye ngo abo mwirwa na bose na basambanye nabasambanye urugero abo twirugana bose nabasambanye umva benshi nabasambanye pe basambanye mushiki wawe nabona bagiye gusenga nago ndakubona agafoto ko mu rusengero ariko basambanyije mushiki wawe sindakubona muri ari ngo bagiye mu gitaramo cyambonye ni mushiki wawe basambanyije kuri kuvuga ngo bose nabasambanye bigeze basambanye mushiki wawe aya ndabazi urabazi bigeze basambanye mushiki wawe cyangwa ugeze ujye kubona ubona ku mugore wawe hanyuma ugeze ubona bari ku mugore wawe cyangwa basambanye mushiki wawe kuri kuvuga ngo nabasambanye kombazi ese uni gusambana ko biryaho kuki mu byamagana ngo byarakuryo kombizi neza ko bibabera byiza kuki mu byamagana byarakuryo none kuki udashaka umuntu mu ryamana rumwe none subiza uteka dahari
hakubundi usambana n'umuntu ubundi byagenze bitungize ukuri kuki wifata ugasambana n'umuntu none se nagira ngo umubiri wanje ukore iki ukore cyakigenewe usambana n'ukubera iki kugira nyine ngo umubiri wanje ukore neza nyine cyabugenewe usanzwe udakora ntago wakora udasambanye ntago wakora utarongoranye ntago wakora rwose bivuga ngo ubufite ikibazo n'ubu shanda gifite pe n'ubwo kwa ni cyanga ndikumva nyine n'abaya dictated rwose numva nazi ikintu meze numva meze ikintu cyakore indaya indaya wari ko cha jakurikira nawe uri cyo amasenzi nawe uri cyo umuntu w'umugabo bazibazo nyine asije nk'uko nk'abana bakuri hasi cyangwa se abana bashaka kuzagufatira urugero rwiza kuko bazagukura he iki abana nabo nabyaye ndero ni mukanisha twe munyibwirisha ngo nk'abana abana nabo nigeze mbyara birabareba uzavamo ikigoryo azavamo ikigoryo uzavamo gutya avemo gutyo uzavamo ikintu runaka nawe nigeze ndemana n'urubanza rundiho binesha umutwe bro abana muhora muvuga abana harabo nigeze mbyara harabo nigeze mfata mushyira ku isi muterekamo Jack nyamara Imana izakwi mu mwana ayewe genda bivuze aho kugira umwana aho kujya nzabyara umwana ruhumuruho nkwona rushye muri nosi izamwihorere wallahi izamwihorere aho kugira umwana banzu nyumve aho kugira umwana nzabyara umwana agira agahinda nkako mfite izamwihorere Jack urimo kwishyiraho umuvumo utazakuvuga umuvumo wishyise naravumwe bihagije reka nkubwize ukuri ikimana kuvuzeho nawe kijya broski We nega iminsi cy'Imana kuvuzeho nawe kiri akugira umwana azaruhumuruho nkwona rushye ako akanwa kanje kareme akugira umwana wanje umwana nimubyara azaruhe nk'umuruho narushye agira gahinda nkako mfite mu mutima wanje aribwe imitsi niyo ndibwa buri munsi asamba nko kugusamba yicwe rubozo nk'urwo nishwe broski uwo mwana azarorere kuvuka umwana azarorere kuvuka bro ushaka kuzapfa kujugunya ikara nitwaye iki se umuntu se abapfa buri munsi ko babashingura turabiyobewe ase bite byawe byose ni kimwe ni ugushya itaka icara wige bro icara wige mana yanjye icara wige ntago uriga ntago isi ni ishuri isi ni ishuri ndakubwiye ngo uzaminuza ryari umva mubwire nzaminuza nshize makuka kanyuma muri kurenza ita yifuza Yansha kuzankubona ko. Umubwire kandi kiki cyakabije. Chanza kuba nkubona people. Sibyo. Nazapiripi. Nonsha kuzankubona. Utazi byisa byitibye. Iki kintu nabwira abantu. Ibyo bintu mwamwigize ngo byo gucira abantu imanza ejo uzapfa bro bakarenza yitaka. Ugajajwe ubugambo bwakurenze. Uri kujajwa wikoreye umuntu nkawo utari kiremwa. VIP za ubundi. Nka kicaye mukiga mukamenya yuko ugomba gutura tukagira na tugatura. Ariko nawe urigeze kubwira ko ushaka kuzakorera Imana Jackie. Bakorera Imana? Harya Imana bayikorera bate? Ukabwiriza ukaririmba muri korali. Ababwiriza hajya nago barongorana. Kandi nigeze kumva uzi no kuririmba neza. Kamaze ngo bazaba ababwiriza nago barongorana. Ese ngo bari muri korali nago basambana mu byumba by'amasengesho. Cha Jackie njye bonu zakorera Imana. Ese ubundi si Imana bayikorera bate? Nibi Imana bayikorera baryamanye nabandi. Sure. Nukuri pe. None se bitworoka. Imana bifata kugira ngo ufate imirimo. Kororoka gute? Kororoka gute? Kororoka gute? Ese nawe ushaka kororoka kandi uvuze ko udakeneye kuzororoka. Ese byo ni byadanje kuba nduhura umubiri wanjye ni ibintu byadanje. Aha reka ngushimire byo byose mena tuzonya tusukura ikiganiro tuganire neza. Wakoze ku butumire bwacu. Nawe wakoze kumbaza ibibazo nkaho uri kubaza nkaho uri mwarimu ndagaswe murakoze cyane